ndabashimiye cyane ndagarutse ngo tuganire mukomere cyane aho muri hose ku isi Afurika Aziya Burayi Amerika Oseyani n'abaramukije cyane mukomere aho muri hose rwose Imana yo mu ijuru ikomeze idufashe itujye hafi itugende imbere mu byo turimo byose nitwa Sylvie Mukanyiko nkaba ntangije akaririmbo k'urungano kugira ngo mayese uhuze urungano ndagira ngo mayese uhuze urungano abo twareranywe abo twiganye abo twakuranye abo twagiye byose aho naciye hose abo twagiye duhurira hose ahantu hose hanyuranye ndabaramukije cyane mbifuriza amahoro y'Imana abambonye bwa mbere rero namwe ndabaramukije mukomere cyane muri isanga hano kwa Mukanyiko w'umutabazi ni mu buryo bw'ibihekane ni mu rungano ni mu ya ni mu bwisanzure muri rusange abo dusanga ngo rero namwe rungano mukomere cyane ubu ndaje ngo tuganire noneho ku bintu bijyanye n'urungano ibintu bijyanye n'urungano rwacu turebe uburyo tubicagura tucagura amadosiye niga byiza niba tuzatuma tunumva ibibazo dufite niba tuzatuma tubasha kwisobanurira ibibazo dufite hagati yacu kuko hari igihe abantu umuntu avanga ibintu y'umuntu avanze imvange y'ibintu byinshi nta kimwe wumva uburyohe bwacyo agabanye volume rugamba rwose ndagukunda cyane ariko reka ze kugabanya volume datuma asakuza akaririmba rwose ushaka kumva uzajya wumva nkumbuye agenda kumve urungano rwanjye uzajya wumva nkumbuye agenda yumve akaririmba k'urungano tuganire rero nuko rugamba bivuga mu rungano habamo ibice byinshi mu basaza habamo urungano abasaza nyine mu gifaransa umuntu avuga ko ari generasiyo mu basaza bafite imyaka ijana mirongo icyenda hagati mirongo icyenda n'ijana nabo buryo baba ari urungano baba bafite ibintu bashaka kuganiraho undi muntu wese ntabashe kubyumva mu basaza bukeya abasaza buhoro baba ari mu rungano baba bafite ibintu bahuriyeho bakuranye baziranyeho byari bigezweho muri icyo gihe bashobora kubiganiraho bakabyumvikanaho bagaseka bakishima bagateramo inzenga n'iki byose ukamanuka rero ukagera muri za mirongo itanu nabo hari ibintu baba baziranyeho urungano utuntu twaba tugezweho muri icyo gihe cyabo nk'abari mu rwanda bafite za mirongo itanu mirongo itanu n'itanu gutyo hari utuntu rwose baganiraho kubera nk'uburyo bigaga bagiraga gute ukabyumva cyakora nanjye mbega ndi muri iyo generasiyo mbega ndi mu rungano rw'abantu bari muri icyo cyiciro cy'imyaka ya mirongo ine n'itanu mirongo itanu mirongo itanu n'itanu kuko iyo tuganiye turahuza dusanga ibintu bimwe tubiziranyeho ugasanga amashuri kuri yari ameze ibyo twigaga usanga tubiziranyeho ukamanuka rero ukagera muri za mirongo itatu n'itanu mirongo itatu itatu n'itanu gutya mirongo ine nabo hari urungano rwabo hari uburyo bahuje hari uburyo bakuze hari ibyo baziranyeho twe tutazi twari kuze mbere yabo hari ibintu bavuga ukumva wapi ururimi bavuga amaterime yabo amagambo yabo ukumva wapi ugatakara ukamanuka ugera mu ba tineja muri makumyabiri n'itanu gutyo kugera kuri makumyabiri ukamanuka nabo burya hari ukuntu babona ibintu twe tutabona hari ukuntu baba bafite imyumvire urungano rwabo utuntu nyine ubwonko babujaganya bafite urungano rwabo n'akagurupe kabo noneho rero tukamanuka tukagera kuri za mirongo cumi n'umunani cumi n'itanu gutyo kumanuka gatoya umwana atangiye kuba umuti ayinjiye muri puberite kuzamura kugera kuri za cumi n'umunani atangiye kuba umuntu mukuru nabwo ni urungano rwabo bafite utuntu tw'udusazi mu mutwe batangiye gukura urumoni zabo imisemburo yabo itangiye
kubira kujaganya n'iki byose nabo bafite turubakora bashobora gukora akavuga kuti ariko kya cyana cyaje tutangiye kubita byana kandi mbere gato barabara rwose ngo kwitaho ariko yagira muri iyo myaka ugatangira kubwita ngo rwaza ko kwanaka cya cyana nyine mu muco kubera ko n'urungano rwabo ni ibintu ubyegera byo kwanaka ryakoze ibi ngo byabinyeshuri ngo byigahana hanaha ngo byagize ngo byakubaganye urumva ubwo rero kandi nshye mu turirimbo tundi ubwo rero unuza umwana noneho bikaza mu mwana batoya abana b'imyaka 5 atangiye kumenya ubwenge 8 10 nabo n'urungano ni hahandi abavuga ngo mama ngo ushaka gukira nanaka ngo ushaka ngo dukire ibyo batoto batangiye kwesa utuntu nyine n'urungano ubwo rero irye ni igice by'urungano ndabirangije reka rero nganirize urungano rwanjye abandi barambabarira barambabarira kubera ko niyo kiciro ndimo kwa niho ndi kwisaga muri no minsi niho ndi kwibona niho ndi gutekereza nkumva ko batekereza nkanje nkumva ko babona ibintu kimwe nanjye bavuga nti biriya babona ibintu kimwe nanjye bumva mwumve kimwe nk'iyanjye niyo mpamvu bavuga nti mu rwego rwo kubohora u Rwanda dufite imyumvire imwe dufite imyumvire dufite ukuntu tubona ibintu gutandukanye n'uko umwana w'imyaka 15 16 cyangwa se n'umusaza w'imyaka 80 ntabwo ari ukubasuzugura abantu bakuru bafite ibyo babonye nabo aho twebwe dufite imyumvire urungano rwanjye dufite ibintu twabonye ibintu twakuriyemo dufite ukuntu twakuze kamere ko twakuze abantu bo mu rungano rwanjye genocide intambara iba muri 1990 twari dukuze kandi tudakuze kwa tugeze muri ya myaka nyine 18 16 18 ya myaka navuze ko umwana ababona abatangiye kutitwa icyana cyacyana cyo kwanaka batangiye kumwubaha gatoya nawe umva utangiye gukura utangiye ubwonko butangiye kugutuza butangiye guhora noneho kandi none udakuze cyane ugikeneye kurerwa none ababyeyi batapfa kukurekura ngo baterere hariya gusa noneho rero ibintu bitwitura hejuru intambara ziraba tureba turabizi turabibona turabireba politike turayikurikira tutagiye kujya ducana ku maso buke buke intambara icyaziteye ugatangira kwiyinforma uti nkotagi n'iki abambe emerite ziraza ebemende twa umaze kwimenya umaze kwimenyera amahame yayo n'ibyo byose ibintu ngo ba biraza ababyeyi barapfa abandi barahunga turahunga abantu barashira inkotanyi zifata ubutegetsi zikora zigira ikintu ibintu byo kutu amfate twabaye abavictime niko nabyita victime n'ikipe nyarwanda harya twabaye ibitambo by'amatiku y'abanyarwanda ndivugira ubwo abandi bari muri majenerasiyo yabo bazavuga ibyo babonye ntabwo nari mpari ntabwo nari muri generasiyo y'abana sindari muri generasiyo y'abakuru ntabwo rwose abwo umuntu wumva nawe ashaka kuzavuga ibya generasiyo ye ko yabibonye azivugira ndavuga ibya generasiyo yacu abantu twari turi mu myaka 18 19 20 21 kugera nko kuri 25 nibo ndi kuvugira muri icyo gihe za 90 intambara itera ariko rero ndabivuga mbiganisha no kuri politique kuko shaka kugira ngo tuganire gusobanura politique ni iki politique abanyarwanda bayibona gute ababita ba politicien ni bande ababita ngo bari ba politicien ibintu byanyu bya politique ngo basire bya mwe ngo byayo bya politique ige jambo rwose cyangwa ngo tubisobanure twumve twumve icyo abanyarwanda bita politique generasiyo yanjye kandi ngire mbasuhuze mbabwire nti mukomere cyane dukomere ku muheto kuko twarakubutitse njyewe nihereyeho numvaga nari ngeze hahandi umwana w'umukobwa yumva ko atangiye kuba inkumi secondaire itangiye gupanga secondaire yenda kurangira nkahita mbona akazi ugatangira kureba abandi bakobwa bagiye barangiza secondaire barimo bashyingirwa bashatse abagabo babikigali babakire
ukareba ukavuga uti ni nagiye segonderi wenda nzajya kuba ngenda ni veterineri nabaga nti nzatajya kwiga muri université hanyuma nimara kuba dogiteri ngaruke nze mu gihugu norore mfashe abaturage korora mfashe abaturage guhinga mfashe abaturage ibintu byinshi cyane nyine imipango y'ihatari kubera ko wari ugeze twatugiye mu gihe nyine umuntu atangiye kureba imbere avuga uti ibintu bimeze neza utangiye kureba abandi bantu bize uburyo babayeho ukabona ni byiza cyane utangiye kureba noneho n'ababyeyi bawe batangiye kujya bakurekura gahoro gahoro bakwigisha ibintu by'abantu bakuru bagusobanurira nawe ukareba turimo natwawe ukabona ni utwara nyine ugomba nawe gufasha ugomba kujya kugira inama ibintu nk'ibyo noneho rero intambara iba irateye ibintu imigambi yacu yose iba igiyemo isosi iba imenetsemo inshishi nkunda ya ndirimbo ya karasi bavuga ngo bwarapfubye ngo ubuzima bwacu bwarapfubye rwose ubuzima bwacu burapfubye kubupfubura turagerageza n'ubundi burapfubuka ariko turacyarwara intambara niba buzapfubuka dushaje ubwo imana niyo izabigenda cyane tuyifashije imana izabigenda igihe buzapfubukira ariko tugomba kubupfubura rungano dupfubura ubuzima bwacu kubera ko bwarapfubye bwapfubijwe n'abantu bashaka inyungu zabo bwite batitaye ku buzima bwacu batitaye kw'ejo hazaza hacu baraza bo bashaka kwifatira igihugu abandi nabo bashaka kugira kukigumana kugira ngo amfite tuba nka bya byatsi bya MPC zirwaniye bamenye bari impyisi bari inzovu ibyatsi bikahangirikira aho zirwara ibyatsi bikahangirikira badukiniraho amatiku badukiniraho imicengo yabo badukiniraho amayeri yabo badukiniraho byose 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 tureba ukabura nta kintu ushobora gukora kubera ko ntukuze nturi n'umwana nta kintu ushobora gukora ubwo rero barangije bafata igihugu abandi baragisohoka baragenda abakurikira urungano bakurikira twara turi abana igihugu bagifashe rero kubera ko twari inkotanyi zifashe igihugu kubera ko twari dukuze twebwe ziti aba bana nibo babonye ibintu babonye bari bakuze bagomba kubivuga bashobora kubivuga nibwo zahise zitwahukamo ubwo bari bafite imyaka 10, 23 n'ine nibo bari batangiye gukura zitwahukamo bamwe zirabica kuko aho zagiraga abatari bahari babimenye aho zagiraga zikahasanga abana b'abasore abana b'abasore nibo zaheragaho zibica nibo zaheragaho bwa mbere kuko nk'umwana nk'iyo wavugaga ko wigaga muri segonderi wenda muri sogo ntabwo zakurekaga zahitaga zikwica kubera ko zabaga zivuga ati aba bantu babonye ibintu bazabivuga bazabijajwa urumva rwose abana n'abakecuru babicaga nyuma yuko bamaze kwica abasore n'inkumi ubwo rero abana bari mu gihugu barapfa urungano rurapfa nyine n'ababyeyi barabicaga ariko bo bari bafite gahunda yo kumara generasiyo generasiyo yendaga gukura kwa generasiyo yendaga kuba nkuru kugira ngo kuko twareba niyo mpamvu nk'ubungubu nta na kimwe nibagiwe ngewe kuko nari nkuze muri 97 nari mfite imyaka 19 urumva umwana w'imyaka 19 utangiye gukura deja yabaye majeri hano abatora hano baba baramurekuye leta imufashe uko kwayo atakiri kidepanda ku babyeyi umwana abakuze kwa ubwo rero bamaraga ko dushobora kugira ikintu twazakora cyangwa se twazigaragaza cyangwa se twavuga urumva ubwo rero noneho ziraza amashuri bakora ku buryo bayangiza ibyo twari twarize barabisibanganya bakora ku buryo bipfa ubusa kwa ibintu twari twarize bipfa ubusa ntituzagire icyo tubikoresha namba mu mashuri rwose twabaga turimo abarimu bacu ba mbere y'intambara ikintu bakoze cyane ni ukubica cyangwa bakabafunga cyangwa se bakabakenesha burundu cyangwa bakabagira ibisenze ryari ku bigo nta kintu bazimarira
nyine ibintu byatubayeho rwose tureba mwarimu wacu mwarimu watwigishaga neza bakamufunga bakamujyana uko baramujyanye mwarimu bakamwica wari ufite akamaro bakamwica bakazana abarimu babasuka ngo babanyamurenge n'iki byose batazi no kwandika n'amazina yabo bakazana ngo batwigishe icyo ni ikintu bakoze cyo kugira ngo generasiyo yacu bayisibanganye bayangize kwa tukiga hagira n'urangiza ntamuha akazi hari abana benshi bapfiriye mu cyaro hari abandi bagiye bica nk'aho twiganye nge numva ngo baramwishe ngo tuhangire kwiga ngo bahise bamwica benshi cyane rwose bahise bapfa kubera ko babaga bavuga ati abantu bandi b'isogonderi barize neza bafite ubwenge reka bashobora kutadukuraho barabica barabarangiza noneho rero ibyo birangiye barakomeza ubwo urumva generasiyo bayiciye umutwe baciye amaguru baciye amaboko generasiyo se iyo ushaka genocide gukora genocide de generasiyo ni uko nyine ushobora gufata abantu bo mu rungano rumwe ukicuka ukabarangiza deje generasiyo ibizimye ni ukuvuga ngo iyikurikiye uyikoresha uko ishatse kubera ko bari abana batoya nibo bariho badutuka abana bari inyuma yacu bari bafite imyaka za 15 nyine nibo bashukishije nk'udufaranga kubera ko kugira ngo babone uko babaza ubwonko nibo ubu ngubu nibo ari abagore biriko badutuka nabo nta kubara abana hakiri babonye babadutse badutukuje batwise interahamwe bageze gutaka kandi nabo bari bahari hari abonzi basi bafunze basi bishwe ariko bayobotse inkotanyi cyane barushije ukotanyi imana utaremera n'abandi bose kubera iki FPR yahise iba korompa ikora ku bwo tutabasobanurira ku buryo idushyira muri kondisiyo ituma tudasobanurira abandi bana b'inyuma yacu tutabarera kwa tutabasha kubarera bakaza bakabatera amasida bakabafata ku ngufu ndavuga muri generasiyo yacu bahise baza nyine kuko twaba abakobwa bakuze nibo inkotanyi zahita ziraramo baba bari bacitse ku icumu baba bari abatutsikazi kuko twese twacitse ku icumu reka twese nange nacitse ku icumu rwose ntakanyuma umuntu mbeshyira ngo ntabwo nacitse ku icumu nacitseho ahubwo abanye nacitse menshi nacitse y'interahamwe ncika y'inkotanyi ncika y'ibikindi biki twagira nacitse menshi ntabwo nacitse rimwe gusa ntakagire rero unzana ahubwo ntabwo nacitse ku icumu cyangwa se wenda nacitse ku kandoyi cyangwa se kuri ba nyamwasa cyangwa nacitse ku muhoro cyangwa nacitse ku mapingu ibintu nk'ibyo kwa byinshi cyane ntabwo ari icumu gusa twacitse ibintu byinshi cyane rero ntihakagire tuzanaho ibintu nk'ibi ubwo rero generasiyo yacu abakobwa nibo biraragamo nyine abacitse ku icumu bari barokotse twanganaga ndabazi rwose nibo inkotanyi zahita ziraramo zibatera amadazi batera amasida zirangije jugunya hariya urumva natwe rero abari abatari abatutsikazi nibo twagiye hanze twahunze abahunze hanze twagezeyo abahungu b'abasore n'abasaza n'abaki byose babaga barekereje ngo badushakamo abagore kugira ngo babone barongora bagende barongora cyangwa se abo barongora sinzi bagirwa tugize ku kibuye tuharaye haje umusirikare asanga turahari nyine turimo kwitunganya twahageraga nyine tugatangira gusuka amazi ku kantu tugakaraba n'iki byose noneho nari mpagaze ngiye gukaraba noneho haza umusirikare n'imbunda nyine ahamagara akana katoya akabwira ngo ngende ngubwire uriya mukobwa azi hano twahuye n'ibibazo cyane twari dukuze byakurikiyeho rero ubwo umwana yari aje arambwira ngo siri ngo uramusirikare ngo aragushaka umwana yahuye n'akaga yahuye n'ibibazo bikomeye cyane kuko bari bamwishe abakuru abasaza n'abakecuru ba papa na ba sogokuru n'abandi bose bari bamwishe asubiye umwana yaziraga njya nkibuka ndetse buriya bakakuraga iki koko ngo cyangwa se wagacucuwe ngo kicara hasi ngo wasubireho ngo wowe nange nahise ngira vuba vuba ndi munyamunya mpita ndyama ndiyorosa nyine kugira ngo kuko yari afite imbunda nyine urumva yashobora kuza akavuga ati mumumpereza mumujyane ntibyashize nyuma nagiye kurambura naragiye ngiye kuba nyuma ngiye kurambura naragarutse ni birebire
noneho rero ubwo abandi bakobwa twagendaga nibo ba generasiyo yanjye arimo batoragura nzi abantu benshi cyane rwose abakobwa bashyingiwe ku buryo butari bwo benshi pe benshi malerezoma rwose njye nakoze rosherishe nsanga ingo izo ngo zose zarasenyutse niba hasigaye cyane hasigaye mbarwa abantu ba muri generasiyo yacu abarongorewe hanze babana bari mu gihugu barongowe bo muri generasiyo yanjye bakobwa ingo zarasenyutse kuko zubatswe nta rukundo zubakwa mu ntambara zubakwa dufite agahinda abakobwa bahunga cyangwa se bari mu mashyamba yageraga aho akabona ko nadashaka umuntu umuproteja afite ashaka protection ndashaka protection ndashaka protection azabivamo bazamufata ku ngufu akagira gutya cyangwa se no kugira ngo babone umuntu umutunga umuhe icyo kurya ari byose akemera umusore umufashe bakagenda bakakora urugo bakabyara abana bavutse muri izo ngo rero nanjye murabyumva ukuri bimeze ubwo rero n'abari mu gihugu rero nabo b'abahutukazi abasore bangana nabo bahise bafungwa abandi baricwa murumva rero umuntu yarongorwaga nande ni ba mukabunani wa ndo uhoro tukurongorwa n'agahungu k'imyaka 10 ningahe noneho ni ba ne baragumirwa generasiyo yacu mu gihugu iragumirwa abatagumiwe barongorwa ku ngufu nta rukundo murumva rero rwose ntimunyumve nabi nuko byagenze ni amateka yacu uri kuyagenze ntacyo dushobora kuyapfubura wenda ariko burya amateka hari ibintu biba byarabaye mu bwonko udashobora gupfubura ariko nta byaragenze udashobora gupfubura noneho rero biragoye iyo ndebye nk'abantu b'urungano rwanjye bose ukuntu babayeho tugeze mu myaka noneho ubwonko bwahoze abana twabyaye barakuze dutangiye gusubiza amaso inyuma tukareba ibyatubayeho tukajya mu mateka tukareba ibyatubayeho noneho ukareba n'imbere yegetse ntabwo turasaza turacyafite imyaka myinshi imbere yacu ukareba ukavuga uti ese dukora iki ngo byabiri byatubayeho muri ya myaka yacu ntibizongere kuba ku bana b'abakobwa cyangwa se abana b'abasore dukora iki kugira ngo ubuzima bwacu tubure murumva ko duhagaze ahantu tureba inyuma tukareba n'imbere hose tukahabona tukabona harangana kigeze niba nzagira imyaka 90 ubwo murumva ko nsigaje nk'iyo mfite nsigaje nk'iyo nabayeho yimbe urumva rero ko ngeze ndi mu kera hagati ndi hagati niyo mpamvu mubona abantu bo muri generasiyo yanjye nibo turimo turwana intambara zikomeye turimo turwana rwose ntabwo ari ukwiyemera cyangwa se kwirarira iyo ndebye nkunze kubaza abantu imyaka yabo abantu iyo mbonye umuntu ari agitifu nkabona umuntu ashaka guharanira uburenganzira akenshi ushobora kwiye niye foroma nkamenya imyaka afite nibwo ntangira kumenya niba nkavuga ni uriya muntu we yahuye n'ibibazo nk'ibyanjye atekereza nkanjye afite ubunararibonye mu buzima nk'ubwanjye afite experience nk'izanjye ibibazo yahuye nabyo politiki y'u Rwanda we yamukubise nk'uko yankubise nkatangira nkavuga nti okay uriya muntu reka ndebe ko twakorana hano ngira mbasuhuze bo muri generasiyo yanjye ndabashuhuje cyane rwose muze dukore nitwe tugomba nitwe twabaye ibitambo bya demokarasi mbi twabaye ibitambo by'amateka mabi nitwe tugomba no guhindura ibintu nuko bimeze kandi tugomba dutegetswe wa mwe niwe damage dutegetswe gutunganya igihugu kuko abacyangirije aba basaza rwose sinabarenganya wenda nuko nabo bari bararezwe abasaza ntabwo ari bo bazahindura ibintu mu Rwanda ntabwo ari bo bazabihindura kubera ko nibo babyangije bareba ku buryo hazamo n'ikintu cyo ko ngo amafoto y'umugabo nibwo buryo bwe hakazamo n'ikintu cyo kwiyemera cy'abanyarwanda cyakintu cyo kwiramara ngo ukaba utasaba imbabazi cyane cyane abagabo ukaba utakwemera ikosa
ntago abyemera bo icyo bakora ni iki nuko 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 nokwihagararaho nyine bakamata bakadushora bakabanza dushuka bakadushora mu bintu kugira ngo icyo kintu cy'icyaha cyagiyemo bazaho ndi bafatagaragaye kitagaragaye hari abantu bakoze makosa hari abantu bishe abandi hari abantu bapanze ibintu byo kwica abandi uwo muntu rero ntago ari uzajya guhindura ibintu mu Rwanda kubera ko afite ikimwaro dabo afite ikimwaro afite afite ipfunwe afite ishavu afite agahinda igihugu yarwaniraga nubwo yabaga yenda yiba ariko nta kintu ntibigezeho bafite frustration mu mutwe ikomeye cyane ntago bashaka guhindura ibintu rwose ibyo ngibyo ndakivuze nanagisinye ntago bashaka guhindura ibintu wende bashaka kutugira inama bati mukosore ibindi bibi ariko kuvuga ngo umuntu ufite imyaka 70 ngo wakoze ibintu bya wakoze ibintu byapfiriyeho inshuro eshatu enye areba ntago mbizi ngiye cyo nkora icyo tuzakora tuzabashakamo ubumenyi tubashakemo experience tubashakemo ubushobozi bafite ubundi tubafate neza tubashakishe neza kubera ko ari busaza nabi nabo natwe bizatugiraho ingaruka mbi burya umukecuru cyangwa umusaza ushaje nabi natwe n'ababyeyi bacu nta kundi noneho rero abana bavutse nyuma yacu batazi batari bahari muri jenoside cyangwa se mu ntambara batari bagakura abo bana nabo byarabayobeye bakeneye abantu basobanurira bakeneye kumenya amakuteka kandi bumva byinshi cyane bumva byinshi ku buryo imitwe yabo iruzura ikuzuramo ibintu bijaganya ikuzuramo ibijagu ku buryo abo bana bakeneye kitabwaho niyo mpamvu baba batubwira ngo ariko se ngo byagenze gute ngo ariko se Sylvie ngo nibyo koko ngo ibintu bivuga byakubayeho abana benshi cyane rwose ndabiseguraho bari mu Rwanda nizere ko bari bubibone ndabiseguraho ko ntashobora kubohereza igitabo cyanjye ndabizi rwose ko benshi cyane baramfashe bati duhe igitabo dusome ntabwo ndagishyira kuri soft kugira ngo mbe ndagitaha kuri internet hari aruturu nyirimo cyakora reka mbibira akabanga nimara kugishyira mu Cyongereza no mu Gifaransa kandi mbirimo bigeze kure nzahita nyohereza hanze mu isomero rwose kuko inkotanyi ngo zirwa zibaririza ngo harimo iki zikibonye uwo zakibonye zahita zimwica ntabwo nshaka ko abantu bapfa kubera amateka yanjye kuko nshaka kuba yasoma akazabubaka nshaka ko amateka yanjye zubaka abantu ntabwo nshaka azabicisha urumva niyo mpamvu rero mwe mwihanganiye ababimbajije ndababwira nti mwe mwihanganye gatoya amateka yanjye azaza nanditse amateka yanjye nandikamo amateka y'uko inkotanyi zishe abantu rwose birimo inkotanyi nazo zibimenye nandika uburyo inkotanyi uburyo y'interahamwe zishe abantu nta amateka yanjye uko nayabayeho niko nayanditse nta kubogama nta guca ku ruhare nta kugira gute nanditse ibyambayeho byose nta kindi ubwo rero rwose baba banyihanganiye abo bana rero niba byarabayobeye kandi ndabumva ngiyeho vurema ndabumva uravuga uti indege yarahanutse turahunga ntago wabyumva kandi wabyumva nawe ntago wabyumva ukuntu umuntu asohoka afata ibintu yari afite mu nzu byose akabyikorera akagenda wari ufite amatungo isura urayikorera wari ufite inkono isura urazikorera ntabwo bashobora kubyumva ndabumva rwose ariko tugomba kubasobanurira neza kandi nta kubogama nta guca ku ruhande nta uwumva rwose atabishoboye yajya areka ababishoboye bakabikora kubera ko urubyiruko kurucanga ni ukwangiza igihugu kubera ko ntabwo umwana ufite imyaka 20 ubu ngubu ntabwo azagira 50 mu mutwe we hakijaganya ngo abishobore azaba yadepirimye cyangwa yagiye mu rumogi cyangwa yaramuyobeye kwa birasaba ubwitonzi buhambaye bwa generasiyo yanjye byo gusobanurira urubyiruko rutoya ukora ibintu ibyo ari byo ibyo turimo ibyo twabayemo ibyo duteganya tugomba kubipanga neza niho politiki nyine tugomba gukina ishingiye kuko abana barumva ngo inkotanyi zarateye ngo ziza zica kandi zo tukababwira ko zaje zize kubaho u Rwanda baburaho ibyo bafata n'icyo bareka inkotanyi zirabereka amavidewo ngo bakaba rero bakajya imbere y'abana bakabwira ukuntu rwose ngo bishe intare ukuntu rwose ngo barwanye urugamba ngo bakabohoza ngo batutse ngo bari bihishe ariko ntibavuga ko abahutu bahungaga nabo ntibasobanura ukuntu
nyine ntibashaka gusobanura ukuntu baje bica abantu babajije amazu yabo, babajije imitungo yabo, babajije ko ari abahutu, babajije iki n'ibiki, ntibashobora kubisobanura. Ubwo rero abana babajyana mu ngando bakamamaza y'icyumweru, baboza ubwonko, baboza ubwonko. Abana basohoka mu ngando bagira hanze bakabona Sylvia Mukankiko kuri Facebook ati nikize amafoto ya mama na data inkotanyi zarabishe. Urumva muri uwo mwana umutwe we ibintu bitabijaganyamo, nizere ko mubyumva bitabijaganyamo. Imbuga nkoranyambaga arajyaho akareba bakamubwira ko indege Habyarimana yarashwe nande ngo n'abagisiremise hutu ngo bashaka kumukuraho. Yagera kuri Google cyangwa se ahandi hantu akabona ko hari mapping report cyangwa se ibindi biki byerekana ko indege Habyarimana yahanuwe na Kagame. Urumva rero umutwe w'umwana ahita hazamo eske harya eske iriya ndege hanuwe nande ko nakavuga ko Kagame avuga ko ari Habyarimana wayihanuye, twagaga Kagame nabyo ajyavuga. Inkotanyi zivuga ko indege Habyarimana yahanuwe ngo n'abahutu ngo babe extremiste. Yagira hanze akabona indege Habyarimana yahanuwe na Kagame. Yagera kuri Facebook yanjye agasangaho ko data yishwe n'inkotanyi. Yagera kuri kwa Kabarebe cyangwa se kwa Bamunyuza akabwira ko inkotanyi zitishe. Zaje kubohoza Abatutsi no gutunganya igihugu. Ubwo rero urumva umutwe w'umwana generasiyo rwose yo hasi ndayumva cyane. Ikintu mukeneye ni uko tubigisha tukabasobanurira uko ibintu byagenze neza nta kubogama, namwe noneho igisigaye mugashyira ku munzani mugapima mukareba ibyo inkotanyi zibabwira mukayandika tubabwira mukumva icyo mugomba gukuramo. Numva ariko byagombye kugenda yegase harimo abamaze gukura bamaze kujya babyumva neza bareba nabo bazi kwisomera. Byose ntabwo nakwandika igitabo ngo mvuge ngo mbeshye kwa ngo nshyiremo ibinyoma ngo mvuge ngo ababyeyi banjye bitwa n'inkotanyi barishwe n'interahamwe. No, ntabwo nabikora, ntabwo nabishyira mu gitabo cyanjye. Nanjye urumva hari abantu rwose bari abasore bitwa bakoronde gatebuke bajya baruganiza ibintu byari bari uwariraye gose mujye mubikurikira mwumve. Iyo yose ntabwo umuntu yabeshya ngo yaciye ku mirambo cyangwa se yataye ababyeyi be mu ishyamba abeshya. Oya rwose niyo mpamvu mujye mukurikira ibintu nk'ibyo bya biganiro byari bari wariraye ibitabo dutwandika. Kandi niyo ngo shishikariza abantu bandika ibitabo rwose mushyire wenda mujye mwihangana mushyire gakeya mu Kinyarwanda kubera ko abana b'ubu ngubu ntuza yarabangije FPR igifaransa ntibakizi ntabwo bazabisoma, icyongereza nacyo ntabwo bazagisoma. Ni mpamvu rero mvuga nti twanditse mu Kinyarwanda byazafasha abandi. Wenda ujye wiyeranja birahenda nibyo, ariko niyo mu Cyongereza ushyire no mu Kinyarwanda twandikire Abanyarwanda twandike. Ntabwo abazungu barabizi, abazungu ntabwo babisoma cyane, ariko twiyandikire mu Kinyarwanda cyacu kugira ngo n'abana bacu bazabimenye. Nk'abahungu banjye cyangwa ntabwo bazi iki, ntabwo bazi Ikinyarwanda, ariko nzabashyirira mu Cyongereza no mu Kidanwa bumva kwa. Ariko njyewe nabanje kwandikira abandi Abanyarwanda, navuze nti reka mbandikire mu Kinyarwanda, amateka yanjye asobanuye neza mu Kinyarwanda, noneho nzashyire mu zindimi nyuma. Abana banjye bashobora gutegereza ntabwo barakura cyane, harimo nabo amateka yanjye ashobora gukomeretsa, nzabanditse babanze bakureho gatoya kuko harimo ibintu bikaze bishobora gutuma umwana avuga ati amba ni ukundi kuntu. Ni ukwitonda nabyo nibyo navugaga nti tujye turitonda imyaka bageramo yo kubabwira amateka yacu akarishye cyane. Kuko kubwira umwana imyaka 8-9 ngo Abatutsi Abahutu iki nawe ataramenye icyo ari cyo deja, hari imyaka umwana ageramo akaba atazi ibara umuhungu cyangwa umukobwa. Yabona umuhungu bari kumwe akumva nawe ni umuhungu, yabona umukobwa nawe akumva ni umukobwa. Umwana rero utaragera kuri icyo gihe, utaragera mu myaka yo gusobanukirwa ngo utajya kubwira ngo uri Umututsi, ngo uri Umuhutu, ngo uri Umutwa, biramugora cyane, bishobora kumucanga. Hari igihe umwana wanjye yajyaga mbaza ngo mama ngo mu ishuri ngo bavuze ngo ntabwo ndi umudanwa ngo kandi ngo navukiye hano. Urumva ndabwira nti rero ni igihe ryose ntujye ubabwira ko ababyeyi bawe bavukiye muri Afurika mu Rwanda, ariko wowe wavukiye hano, babwire gutyo.
birahagije rwose babwire ko ababyeyi bawe ari bo batavukiye aha ngaha ariko wowe wahavukiye aho ukabona yabaye cyane ngo kera akiri muto yari afite imyaka itanu na itandatu ngo abana bambwiye ngo twabwita umukara wenda ngo ndi umukara ngo ndi umwirabura soti soti ni umukara mu kiganwa ngo ndi soti akaguma mago we rero ngo yumvaga ari umuzungu nawe ntabwo yigeze ubwonko bwa bwari bwa kristo bandurira arinde icyo gihe rero iyo ucagiye kumupangamo ngo ni umututsi atangira ataramenya niba ari n'umunyarwanda cyangwa ari umwirabura cyangwa niba ari umuzungu cyangwa niba ari umuhungu cyangwa niba ari umukobwa icyo gihe niho byagiye bipfira abantu bagashyira abana babo imitima mibi cyane ndavuga nk'inkotanyi ngo zayagazi umwana yasaba amata bakamubwira ngo tugiye bajya kuyagura cyangwa se kuyakama cyangwa ikindi ngo tugiye kuyazana mu Rwanda ngo ni amata y'i Rwanda kugira ngo babamenyereze ngo gukunda igihugu ni uguhemukira abana rwose umwana w'imyaka ibiri ibiri n'igice kumubeshya ko ngo amata anywera avuye mu Rwanda kandi avuye aho ngaho muri metero ebyiri niho ibinyuma byagiye biva byagiye bituruka bigatuma abana bagakura babeshya utabwije ukuri bagakura babeshywa utabwize ukuri ngo kugira ngo bakundishe igihugu umwana imyaka ibiri n'igice vurema kumubeshya kumubwiza kubwira ibintu by'u Rwanda nta rwabo kumubwira ko muri impunzi ahari wagombye kumuretse akabanza agakura akamenyera rero inyuma gahoro gahoro ugashaka uburyo uzajya usobanura uburyo wenda iwabo wari mu gihugu bikagenda gutya na gutya bagasohoka bakagenda niho umwana imyaka ibiri ngo uri umututsi niho u Rwanda rwangirikira niho Afurika yangirikira niho kandi tukumva ngo ni gukunda igihugu no kandi umwana yamara gukura ukamuha imbunda akajya kwica warangiza ukamugerekaho amakosa ko ari amakosa ye ngo ni umwicanyi kandi ubwicanyi wamutangije hakiri kare ya myaka ibiri itatu umwumbwira ukuntu ngo abantu ari abagome ngo abahutu ari abagome ngo abatutsi ari abagome ngo amata ngo yo mu Rwanda ngo ntiyaryoha amata yose amera kimwe amata yose y'inka biterwa n'ibyo wagaburiye inka detayeri biterwa n'ibyo wagaburiye inka inka wayihaye ibiryo bibishye wayihaye inka yo mu mpeshyi nta n'ubwo ikamwa cyane n'inka yo mu itumba igira amata arekuye kubera ko iba yari ibyatsi bitose ibyatsi bifite amazi menshi amata ameze nk'ayunguruye nk'arekuye ukuntu yagizemo ibinure bitari byinshi cyane biteganya ibyo wagaburiye inka inka wayihaye umunyu ikanywa amata arimo umunyu mwinshi inka wayihaye ibintu by'isukari imitumba ibyo byose ikanywa amata arimo isukari nyinshi nubwo bimeze amata rero kuri kuvuga ngo amata byo nawe mu Rwanda ni ibintu bya politike by'ubutiku rwose mukajya mushyira abana banyu ibintu ubwo rero generasiyo y'abana dufite inshingano dufite umukoro ukomeye cyane wo kubasobanurira neza niba dushaka ko igihugu bazakuriramo kizaba ari kizima rwose niyo mpamvu ngiye gukangurira abantu urungano rwanjye ngo baze twishyire hamwe dukore politike nyapolitike dukore politike itari iyo gucanga imitima y'abana kubera ko baradutuka iyo bibacana mu mutwe ubundi iyo umuntu abaye frustre aratukana rwose baratukana ibintu byakorana kubisobanurira byakoranira kugira gute kumenya ibyo ari byo ugasanga serivimu kanyiko yanditse ngo yanditse ko inkota ntizishe kandi wese zamubwiye ko abantu beza ati wagitera hamwe wagishinzwe wakirayawe urumva rwose kuko ni frustre mu mutwe ntabwo ari we nawe ni ibintu byamucanze yavuye mu ngando bamubwiye ko rwose inkota ngira abantu beza baje bakiza abantu baje bakura abantu mu myobo baje bagira gute nta muntu bishe ni intama z'imana noneho ageze kuri facebook asanze muganye ko Sylvie yashyizeho amafoto yasa na nyina avuga ati barabihishe n'ibyo byose ahita avuga twagicucu ibyo bivuga ntago aribyo urabeshya bicwe n'iki bicwe na macinya wenda muri congo mwari mumaze kwica abantu mugiye atangira kukubwira ukuntu ngo so yari interahamwe ngo so rwose ngo yishe abantu ngo niyo mpamvu ngo nawe yapfuye ngo ntukavuge urumva agatangira kunshyiraho amakosa nyine ngo kuba ngo barapfuye ngo narapfushije ngo ni amakosa yanjye ngo kubera ko ngo
ngo bara ngo kora ngo papa yari umuhutu yari interahamwe urumva rero dufite inshingano ikomeye cyane niba mbwira abantu bagenzi banjye tungana mwandika ibitabo byose nubwo ubuzima bwacu bwapfubye nta bwapfubye burundu ku buryo tutakwandika amateka yacu ngo tuyandikire aba bana bari hasi urumva ibintu byo kwigira reka narengiye kuvuga ngo kwigira abanebwe no ntagara kwigira abanebwe ibintu byo kuvuga ngo sinabishobora ngo no twashoboye byinshi cyane birenze kwicara tukandika agatabo k'amapaje 100 cyangwa 60 nubwo kaba amapaje 50 rwose kaba gafite akamaro nubwo yaba article rega nubwo yaba article wenda y'amapaje 5 kuri ordinateri ibizagira akamaro uyibika ahantu ishyire muri archive yiryamiremo izagirira akamaro n'abana bawe twandike amateka yacu kuko inkotanyi zirimo kuyandika kuko zishakiye zirimo kubeshya abana zirabeshya amateka yacu zirabanyomeka zibashyiramo amateka yacu zikayavuga uko atari noneho niturangiza natwe tutuze twishyire hamwe tuganire neza nta gutukana nta gupinganwa ngo nubona Sylvie Mukankiko yafunguye YouTube channel yo kuvugiraho aho kugira ngo uze umwegere mu bazo kwebigenje kugira ngo nawe uzabashe kuvugiraho amateka yawe cyangwa iki aho kugira ngo ugire uze kumwegera utangire umupinge utangire uvuga umusebye utangire umunyomoze utangire ibintu utazi tureke kugirana amashyari kubera ko twakubitiwe hamwe generasiyo yacu yapfubiye hamwe ntabwo burya ni ibintu ni igihe kwa igihe ntabwo wabwa ngo ngicyage cyarapfubye ngicyage cyarapfubutse no igihe kiragendana imyaka igendana niba byari muri 1994 ntabwo byari biri mu 2000 ntabwo byari byasubiye inyuma bigira ngo bigire muri 1980 no 94 yatubiye 94 twese imyaka iminsi 365 harya 50 yaranganye amezi yabaye 12 kuri twembi cyagiye cy'intambara y'amezi 6 ya jenoside 5 gutya 6 y'amezi 6 y'intambara kuva nko mu kwa 4 kugera mu kwa 10 gutyo nubwo bitari bari bukase cyane kirya gihe cyatubereye kimwe nta byo kuvuga ngo afe wenda wowe hari uwahise yahunga n'indege y'i Burayi abandi tugira n'amaguru tugira abandi bagira Congo abandi bahita bagurira zijya Kenya Tanzania he hose za Cameroon bahise bagenda ariko kirya gihe cyatubereye kimwe twarebaga kimwe twarebaga amaso amwe twaranganaga ntago wavuga rero ngo wowe ngo ntago bikureba no tugomba gukora bimwe ntago wenda ubwenge bwo capacity bwo nkura rutanwa ubwenge kuba kubanera wenda capacity bwo ngo ntago ingana ariko ubwo twabonye kame mu birangana wenda hari ababyibagiwe hari ababyibambwira ati Sylvie uribuka cyane nibyo ntabwo twibuka kimwe hari abatibuka byinshi cyane ariko ibyo wibuka bya muri kiriya gihe reka tubisobanurire abana bareke gukomeza kuba frustre murabwo gukomeza guta umutwe murabwo gukomeza gutukana murabwo tunabafashe deja yari kuko bo bahuye na kaka ka FPR ituma bo bwonko nta kintu bira gifatika twega ariko twize makeya intambara yabaye turi troisième, quatrième, secondaire, cinquième, sixième. Je suis allé à l'université de Rwanda. C'est bien. Je suis allé à l'université de Kwafasha. Je suis allé à l'université de Kwafasha. Je suis allé à l'université de politique. Je suis allé à l'université de la génération. Je suis allé à l'université de Rwanda. Enfin, on a choisi le monagiro, ariko urungano rwanjye rwose respecte, ndaba respecte cyane, kubera ko twarahuye n'ibintu byinshi cyane, twarakubititse, twaragendesheje, twarapfubye kwa, twarapfubye, ariko nta kirarenga rwose, igihe umuntu ashobora kuki, buzima umuntu ashobora kubugarura, niyo mpamvu mvuga nti dushaka kubuge twapfubura cyangwa se dupfuburira abandi twebwe wenda niba wumva bwawe bwarapfubye reka wenda kwivanga mu buzima bw'undi muntu niba udashoboye kumufasha rwose mureke kuza gutukana ureke kuza kwibasirana ureke rwose abishoboye bafashe abandi bantu politike rero politike y'abanyarwanda ngiye ndavuga ko ngibona ubwo abandi nabo bafite uko bayibona politike ni iki se ubundi politike ni iki politike ni ubumenyi n'ubushobozi n'uburyo bwo kubaka igihugu
kukora ku buryo ibintu bigenda neza byo kuba ibintu byo uburyo bwose wakoresha kugira ngo igihugu kibe igihugu cyangwa isi ibe isi uko imeze kwa ubuyobozi bwayo kwitunganya kwitunganya uburyo bukoreshwa nibwo politiki nibwo muri akata politiki numva ari ibyo gisobanuro cyanjye iyo niyo definition nayiha uburyo bwo kubaka igihugu rero ni buratandukanye cyane ni bwinshi cyane kugira ngo igihugu ni ikintu kinini cyane nuko abantu abanyarwanda bafata ko igihugu ari perezida wacyo akaba ari bagira igihugu ariko igihugu ni ikintu kinini cyane njye mpereye nk'uko ibyo twari tumeze twebwe kera mbere yuko inkuta nziza hari selire ndetse hari agasozi ubwa reka mpere hasi hari umuryango famiye yabaga ifite politiki yayo famiye ikaba ifite umukuru wayo umukuru wa famiye umukuru w'umuryango yabaga hari sogokuru cyangwa se sogokuru yapfa akabisigira umuhungu we wenda akaba ari nka papa wawe cyangwa mama wawe iyo ni ibintu bya iyo ni politiki y'umuryango hasi bakaba bafite ukuntu biyoruganiza bagakora iminsi mikuru yabo hagati yabo bagakora amanama mu miryango bagakora amanama yabo mu miryango bakaorganiza ibirori bakaorganiza imiganura bakoroganiza ibintu byinshi cyane nyine amafete bakaribwa niba inka yapfuye biragenda gute inka yo kwana kayabyaye biragenda gute umukobwa uzashyingirwa iyo ni bagakora politiki yawe yo mu muryango wo hasi sibyo politiki familiale nabyo ni organisation ubwayo buri muryango ukaba ufite politiki yawo noneho rero cyangwa noneho rero bakabiteranya bigakora wenda nk'umusozi umusozi ukaba utuyeho abantu bafite politiki yabo na nta muntu ugomba kuderanja undi bafite politiki yo gutabarana politiki yo kujyana yo kuvuga bati ingobyi iheka ababyeyi irikwande n'induherezo kugenda kwa muganga bwa nyuma bakaba bafite politiki yo gutizanya yo guhanda ibintu by'ibikatsi waje rwose ntabyibuka hari nk'ingo umunani nabyanditse ingo umunani twahanaga ibikatsi ni politiki rwose politiki yo gufashanya kwa batutsi kwa nakabenze tukishima cyane wenda nk'umumpeshi ibintu byarashize amazi ntayo amazi yarakamye ubona nta bintu byo kunywa bihari tukumva kwa nakabenze tukishima cyane ko ari buduha igikatsi urumva ukaba uzi ko kwa nakaba bahishije urwagwa abantu bakaza kuvumba cyangwa se ukavuga uti kwa naka bahishije buriya bari budutumire tugiyeho nijoro nubwo turajya kunywa urwagwa baradutumira iyo ni politiki yo ku musozi kwa bafite uburyo umuntu wese winjiye muri ako gace bamenya ko ari nde umushyitsi uri kwa naka abandi bakaba bamuzi ntibamuhutaze bakamuyobora inzira iyo ni politiki yo hasi yo ku musozi nyine rero bikazamuka bikagira icyo bita gaserire hagaho politiki ya serire yibawe na konseye akaba azi uburyo ingo ze ziri muri segiteri urumva ziri muri serire ye akaba azizi akaba azi uburyo babaho akaba azi uhinga neza kurusha abandi akaba azi abanebwe akaba azi abantu bakubita abagore babo ibi birara abasuhutse akaba azi umugore wapfakaye akaba ari politiki yo muri serire ya konseye kwa konseye akaba afite n'abandi bantu nyine abari munsi yagenda ashyiraho avuga aba bamashefu de famiye akaba araba bakajya muri segiteri hakaba segiteri igizwe n'amaserire nk'ahandi atanu urumva ikaba igizwe serire ahagaye yayoborwaga na konseye ni umuserire nako nabicuritse shese n'igihe serire yayoborwaga n'umuserire ntabwo ari konseye konseye we yayoboraga abaserire kwa muri segiteri harimo umuserire umwe konseye umwe ayo abaserire nka bane urumva ingo za konseye nawe yabaga zizi segiteri baba bahamagaye amasegiteri wenda ngo ajye muri animasiyo yo kuri komine konseye akaba azi abakobwa bazi kubyina urubyiruko rushoboye kuririmba akaba aruzi iyo ni politike segiteri ya segiteri noneho bakagera mu rwego rwa komine akaba ari burugumesitiri nawe ni umupolitisiye uyobora politiki ya komine yose amasegiteri iwacu yari nk'icumi hari cumi n'abiri sinibuka cyangwa cumi n'atatu sinibuka neza akaba afite abaserire ayobora burugumesitiri afite abaserire ayobora ubwo abaserire bambe abakonseye n'abaserire bose ari abe n'abashefu de famiye bo hasi bose ari aba burugumesitiri urumva
iyo ni politike mu rwego rwa commune rwa commune kandi commune ikafite politike yayo kafite politike yayo niba hari commune hinga ibintu bibi commune aba commune niba hari ibintu bigomba kubabyirushanwa commune nako ikabigomba kuseruka ikabigomba kugenda commune burugome commune kabirimo ba ifite organisation politique économie ifite ekonomi yayo ifite kontabure wa commune ifite encadre de la jeunesse encadre w'urubyiruko aba ba moniteragira bashinga iby'ubuhinzi aba bantu za ba veterineri ba commune ni ibintu byinshi cyane iyo ni politique ya commune rwose ni ukuvuga ngo chef de famille chef w'umuryango uhasi ni umupoliticien umusarire ni umupoliticien conseiller ni umupoliticien urugomese ni umupoliticien bikazamuka bikagera noneho mu rwego rwa prefecture prefecture ikaba iyobowe na prefe ubwo ni ukuvuga ko yayoboraga amakomine kwa amakomine tuvuge komine ya Gitarama yari ifite amaprefecture icumi ya ni icumi ntaza kubireba neza cyane mubyirebere ndayemye mubyirebere ni ukuvuga ngo prefe wa prefecture nawe yari umupoliticien uyobora amakomine yari chef wa makomine kwa ugurumba nawe yarafite uburyo yorganiza prefecture ya Gitarama ntabwo yakoraga nk'iya Ruhengeri ntabwo yakoraga nk'iya Gisenyi yari ifite politike yayo bikurikije wenda niba prefecture ya Ruhengeri yayaramo ibirayi ni ukuvuga ngo umupoliticien ushinzwe iby'ubuhinzi mu Ruhengeri ntabwo akora kimwe nk'u Gitarama iwacu hahingaga bagomba guhinga imyumbati n'iki byose wowe ni ibintu byagombye kugenda abapoliticien babaye beza bo mu Rwanda byagombye kuba buri wese akaba yigenga nka prefe ya buri wese akaba yigenga akayobora komine yuko bimeze noneho tukagenda bizamuka bikagira mu rwego rw'igihugu ubwo rero ni ukuvuga ngo tugeze kuri prefe nawe ni umupoliticien ntago ari umupoliticien ntago wavuga ngo prefe ni umupoliticien ngo uvuge ngo ngo chef de famille wo hasi cyangwa se umusirire ngo si umupoliticien no bose ni abapoliticien niko ibintu bimera njye mbibona hano muri mu ntuza muri hano mu Burayi iyo bavuga abapoliticien bahera hasi mu rwego rwa komine abahagarariye abandi bose ni abapoliticien niyo hariho n'ibintu biba bakabatumira bose bakagenda mu rwego rwa komine bagatumira abashinzwe uduce amakaritsiye muri buri karitsiye baba bafite umuyobozi wabo ushinzwe haba hari ushinzwe amafaranga yo muri karitsiye niba hari akantu hari akantu bagomba kuvugurura nk'umuhanda runaka wangiritse cyangwa se imyuzure yabaye wenda mu gace runaka hari umupoliticien uri aho ngaho rukari ugomba gutanga raporo muri komine akavuga ati umuhanda uyu ni wangiritse muze mudusanire urumva niba bakeneye kuzahakora wenda nk'agahanda k'amagare ari umupoliticien ugomba kubivuga urumva akabijyana akavuga ati hari aha n'aha n'aha iyo abana bahageze imodoka ishobora kubagonga kikaba kizwi rokari abapolitisiye rokari baba bahari urumva wenda ntabwo bose bajya muri minisiteri ariko abo hasi nibo n'abakora akazi kenshi cyane niyo mpamvu rero mu Rwanda nabwo burya abasarire n'abakonseye nibo bagomba kuba bakora akazi kenshi cyane kurusha n'aka Habyarimana n'aka perezida wa repubulika kubera ko nibo baba bazi uko ibintu bimeze kuko perezida wa repubulika ntabwo ashobora kumenya ibibera mu gihugu hose niyo mpamvu binapfa ko abaturage bumva ko abanyarwanda bumva ko Kagame ngo ariwe ushoboye byose ngo ariwe ugomba gutunganya ibintu byose no ni amakosa akomeye cyane dukora yo kumva ko umupoliticien ngo ari minisitiri gusa ngo ari perezida Kagame wenyine no buri muntu wese ni umupoliticien niba uri mudugudu niba uri mutekano niba uri uhagarariye abandi uri umupoliticien kuko ukina politiki yawe niba uri umuhinzi uri umuhinzi wa kijyambere cyangwa se niyo waba uhinga ibyawe ukora politiki y'inda yawe niba wihingira cyangwa y'urugo rwawe umugabo mu rugo n'umugore mu rugo ni abapoliticien mu rugo rwabo nuko bimeze mukora politiki y'urugo rwanyu mukareba ukuntu mugomba gutera imbere mugomba kurera abana neza mugomba kwitwara n'abaturanyi mugomba kwitwara n'abashyitsi
politique umushitsi yaje ntago umutekera nk'ibyo usanzwe urya uri yaranze ugateka ukamwakira bya gishitsi niyo mpamvu nawe uri mu politicien mu rugo rwawe nuko politique ngiye nyumva nuko politique imeze ntabyo kuvuga ngo politique ngo ni ngo nikize ngo politique ngo ni president Kagame no muri bihe cyane niyo mpamvu buri muntu wese niyumva ko ari mu politicien ukumva ko ari mu politicien ubuzima bwawe dabulu ubuzima bwawe kuko nutera hariya nyine tuzabusama abakoroshari bazabusama uko babibonye rwose ugomba gukora politike y'ubuzima bwawe ukamenya ibyo ugomba kurya ibyo ugomba kunywa kugira ngo utagira constipation ukamenya uburyo ugomba gukora politike y'ubwonko bwawe ntihagire umuntu ukuderanje cyangwa se ngo nawe uderanje abandi iyo ni politike ubwo rero mu rwego rw'igihugu ubwo yageze mu rwego rw'igihugu ubundi perezida wa repubulika ni umuntu aba ari mu politisi uhagarariye abandi ntabwo ari umupolitisiye uyo utegeka abandi ni umupolitisiye uhagarariye abandi mu rwego rw'igihugu kuko iyo batumije amahanga mahanga atumije abakuru b'ibihugu hagomba kuba umuntu ugenda hagomba kuba umuntu ugenda uhagarariye igihugu Kagame nicyo yari ashinzwe mbere y'uko apfa ntabwo yari ashinzwe muri ntabwo kuba yari agombye gushingwa abambuye abandi amahene kandi abo hasi bahana ntiyagombye kujya ajya gukiza amasambu yambukanye amasambu ubundi byagombye kujya bikemurirwa hasi mu hagana uturere niko musigaye mutwita hasi mu midugudu niho byagombye gukemurirwa ntibyagombye kugera kwa Kagame hejuru no ni ibintu byapfiriye byo kubona ko mu politisiye ari Kagame gusa cyangwa se bari abaminisitiri cyangwa se abandi bose n'umushirikare n'umupolitisiye umushirikare uyobora abandi n'umupolitisiye kuko arabayobora n'ubuyobozi afite icyo bita abanyarwanda bita abapolitisiye ntabwo bazi kwitandukanya n'abalideri iyo bita abayobozi kwa abayobozi ntabwo bazi kubivangura umuntu ashobora kuba umuyobozi n'umupolitisiye dayiri umuyobozi n'umupolitisiye ariko abanyarwanda bo bafata umuyobozi wabo nk'umupolitisiye ugomba kubatekerereza umuntu umupolitisiye ni umuntu ushobora gutinyuka akaba yareba cyangwa se agatekereza akareba ikintu akavuga ati cyangwa ikintu kigomba guhinduka cyangwa se kigakorwa gutya cyangwa se tukikore gutya tukivugurure gutya uwo muntu ufite imitekerereze ni umupolitisiye niyo mpamvu n'abaturage bashobora bamutora bakavuga bati naka reka duhagarariye mu rwego rwa komine rwa segiteri n'ibyo byose uriya muntu mwamubonyemo umulideri kwa umulideri ushobora kuba umupolitisiye w'umulideri ushobora kubayobora niyo mpamvu na chef de famille burya hari imiryango yafataga nk'umwana wa gatatu akaba ariwe bagira chef de famille bibaho rwose bya bihugu by'ubugande n'ibyo byose babitsimbaraho cyane bareba umwana babona ushobora kuyobora abandi adasaraguritse bakamugira chef de famille nubwo yaba afite bakuru be umulideri umupolitisiye ni umulideri sinzi ko nkunda gusobanura neza ariko nizere ko mubyumva umuntu mubonamo kapasite yo kuyobora abandi yo kujya imbere akabasobanurira ibintu neza uwo ni umupolitisiye ni umulideri urumva ubwo rero reka ntangire ngari ku musozo mbabwira ni ubutaha iki tuzagikomeza kuko ntavuze ntabwo ninjiye mu itangazamakuru uburyo naryo abanyamakuru nabo ari abapolitisiye ariko abo mu Rwanda bo barabyihunza ngo ntabwo nkina politike ngo ngewe ntabwo ndi umupolitisiye kandi wavuze ufite politike mu rwego rwo hasi muri urwo rwo hejuru rw'ikirenga wavuze politike wakinnye politike na perezida Kagame adashobora gutinyuka gukora kwa adashobora gutekereza wowe umunyamakuru uri umuntu w'umuhanga cyane urareba urajya mu giturage ukabegera ibibazo byabo ukabizana ukabivuga ugakora twanalize wenda rero ko mutaryemerewe cyane hari igihe mukabya abanyarwanda kubera ko nyine babikora batazi n'ibyo barimo waje wavuze uburyo igihugu kiyobowe wabisobanuye wakoze na wavuze uti hari abongera mbona abanyamakuru bo mu Rwanda basigaye bicara hasi bakakora deba basobanura uburyo basobanura jenoside basobanura uburyo jenoside yagenze basobanura bagatanga na solusiyo z'ukuntu byagenda barangiza bagahaguruka ngo ntawe n'umupolitisiye ngo singe na politiki no murayikina ahubwo y'urwego rwo hejuru ahubwo ikibazo ni ukuzavangura itangazamakuru n'uburideri n'uburida nukuza abanyamakuru bo mu Rwanda abazanyumva bazicara hasi babivangure babashe kubivangura muri abarideri
muri aba politisiye ariko ibe wenda kuba kuba muri leader kwa mwayobora abandi byo wenda nibyo mutari byo kuba wavuga kuti impagarariye groupe runaka mwege muri aba leader bi afite muri aba leader b'igihugu cyose kwa muri rusange yego nyine ntimwa ntago mwawe ministre ntimwagira gute ariko igihugu cyose muri amaso yacyo kwa muri amaso y'igihugu burya kana amaso burya umuntu wese umuntu utareba nkungu usanga ureba yupfute amaso gutya ngufuka amaso gutya ubwo nko nibukura neza nta no gushaka kugenda n'amaboko ntakora ni ibintu burya mu maso santere yo maso niyo igira umuntu umuntu uvuta ari impumyi we ari yaranze akamenya uburyo abigenza ubwo nko buri yaranje ariko yutareba gutya yutareba ntushaka kumenya aho ujya n'ibintu byose ntibikora no kurya hari igihe byakuranira kera kwa ibintu ubwo nko bibasha gusobanura ubwo ni mpamvu abanyamakuru reka tuzabaganire ubutaha ikiganiro cy'umunyamakuru tuzajya kureba ubutaha kugira ngo nabyo tubisobanukirwe neza mbabwiye nabyo uko mbyumva ubwo rero politike yo rwose abanyarwanda bavuga ngo ntibakina politike ahubwo murayikina ahubwo muyikina nabi muyikina rwihishwa muyikina mutazi muyikina n'uburyarya kwa abanyarwanda reka bivuge mu magambo nyayo bakirana uburyarya byo kwigurutsa ingore katata we ngo simina politike kandi uvuye gutora perezida wa repubulika uvuye kwigura agaseke gahinda itegeko nshinga uvuye gufata igikombe cy'uko uri umuhinzi wa mbere mu karere wangira ngo ntabwo kira politike niba uzi icyo gikombe wumva ko atari politike wagihawe nande na minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi ni ikintu umupolitisiye nawe rero kuvura umuhinzi wavuze uti reka mpinge bya kijyambere ndusha abandi ni politike wakinnye rwose kuko detuye konkurense iyo igirushanwa wagiyemo niyo politike ikomeye cyane abandi uri intangarugero abandi bazajya bakureberaho uburyo bahinga uburyo bakora politike y'ubuhinzi bamenye ko politike y'ubuhinzi bamenye ko iyo umuntu ahinze igihingwa runaka ashobora kuba uwa mbere iyo umuntu yiteye ku rutoki rwe ashobora kugira urutoki rwa mbere mu karere akaba uwa mbere iyo ni politike y'ubuhinzi n'ubworozi ukaba wowe wakoze uko ushoboye kose uravuga uti reka norore ingurube inka runaka zigize kuri umubare uyu n'uyu n'uyu watekereza politike koma kugira ngo uvuge uti reka nzamure akarere kanjye n'impinga ninora nzoroza abandi bantu umwana wanjye nzamuha amatungo runaka udeje gutekereza politikoma gutekereza politikoma ntabwo gutekereza politike ni byose nabona ndiba definisiyo yayo ikisobanura muntu uza muri dictionnaire mbona ni byose kwa ni gurupe y'ibintu ni rusange buri wese agiye kwisobanurira arebe definisiyo muri dictionnaire icyo babisobanura ngiye mbisobanurire uko mbyumva ariko politike ya gisirikare rwose irahari ubundi ni akagurupe kwa k'abasirikare kayobowe n'umuntu niba ari komando niba ari ibiki simbizi niba ari generali niba ari majoro ntazi igisirikare simbizi nta nubwo mbikunda politike y'abapolisi ni politike y'abapolisi politike y'abahinzi borozi politike y'uburezi y'abanyeshuri abana bageze ryari batangira ryari bazahabwa ikintu bagera ku ishuri politike y'ubuzima eswe haje coronavirus tugitwaremo gute mu rwego rw'igihugu mu rwego mpuzamahanga iyo ni politiki abantu babijyamo rero bari batanga ibiryo n'abapolitisiye uretse ko babyiriraho mu rwanda abaki bose aba kandakeraho nabuze byinshi buriya nawe ubutaha reka mbasezereho ariko subscribe muraba mukoze cyane ndahita mbashimye ndahita bashyira imbere y'imana vuge ni muri abanyarwanda beza rwose ni mumpa akaba subscribe mvuge ni mukomere cyane imana ikomeze ibahe umugisha ariko rwose ntimugatinye gukandaho gusa ubu nzabaterereta kugeza ryari nk'umuntu ureba ntakandeho koko gusa nzaguteretesha iki sinzi uzambwira ikintu nzaguteretesha ariko ukandeho kabisa ku buryo bigera nibura mu bihumbi icumi ndacyafite ibihumbi 4600 hari na 100 niba ari ngiye mu 10,000 nzongera kubabwira ngo mukandeho no reka mbireka 10,000 iba bigejejeho YouTube ibona kuri umukozi nayo ikaguha agahimbazamusiki rero nshaka kanyu ntawe nshaka aka YouTube
nigende n'abazungu nanyi mbabateza imbere iyo ndi kuvuga hanicye hano ahubwo nibo babikiremo kundusha ngewe kwa iyo munyumvise ntimu subscribe nta kintu nunguka cyinshi ariko YouTube imara iteje imbere cyane kubera ko icije ama publicity yabo ama publicity bakayihemba nuko bakora nuko bikora kwa iki tube ndo basobanurira n'abashaka kuzifungura rwose bazifungure YouTube igwa gahimbaza musiki kuko wayiteje imbere kuko watumye baba bakiri urumva ubwo ni bavu rwose mbabwiye nti mukampa ariko noneho mu kureshe ya like rwose ndabashimira cyane imana ibahe umugisha reka tuzongera ubutaha ibihe byiza aho muri hose ku isi.